Mose wejo muri cya kiganiro ba matici bavugaga bagarukagaho. Sadate twavugaga cya munyakazi Sadate. Tuvuga tuti ari igice cye muri groupe ya Ruhaga. Cyabamo cyabagenda bacengeza amatwara abantu ntabwo babyumvikanaho. Hari uwamubwiye ati abafana ba APR baba bamushyigikiye. Bashyigikiye Sadate. Nawe arasubiza ati nuko ari bo bareba kure. Nanjye iyo ngira amahirwe nkayobora reyo ifite abafana bafite ibitekerezo by'aba APR byari kuba amahwi. Ngo ni ubutumwa buri muri Ruhago yacu. Ruhago ubutumwa ko babukomeye. Ni groupe bama ba sportif batandukanye abo ba irimo abantu benshi benshi baba sportif ariko ubutumwa ngewe mbusesenguye abatoza nka kamarade yibamo mbusesenguye mbusesenguye ni nko kuvuga ngo oya ubusesenguye Sadate aricuza kuba atarayoboye reyo ifite abafana batekereza nk'abape ariko nge mbusesenguye wowe uvuze nk'uko yabwanditse ntabwo mbusesenguye ntabwo mbusesenguye ni Ruhago official group yewe mbusesenguye ku giti cyanjye uce nsomyemo nsomyemo ko abafana ba Rayon Sports ba team manager ba AS Kigali bayingana urumva ibamo ba abafana ba Rayon Sports ntacyo bamarira Rayon Sports ahubwo nk'aba APR baramutse aribo ba Rayon Sports aribo baba bafite umusanzu ariko nkibaza ntise konzi ko ba APR ntacyo batanga mu ikipe yabo yitungiwe na budget ituruka handi abareyo bakaba birirwa bakusanya umusanzu ndetse no ku ngoma ya Sadate barabikusanyaga yaririrwaga avuga ati muzane bakazana iyo aba APR baza kuba bari muri Rayon Sports bari kumufasha iki bari kuba aribo ba Rayon Sports yewe uko navuze nawe yavuze ibitekerezo oya nyine nanjye nabisese ndi kubisese uko navusesengura navuga nti aba Rayon ntago bamufashije mu bitekerezo ubwo yifuzaga kuyobora ikintu ufite abafana bacitse batanagira icyo batanga uko ibyo twagarukaga ejo na matici na fiasi iki kintu nanone gishobora kumpiye iyindi shusho gishobora kumpa ishusho yuko ahubwo uyu muntu atari umureyo Sadate oya none se kuko ubu se ntiwavuga none se umuntu w'umureyo ntabwo yemere gutanga urugero kuri APR hano abaturage tansiyo niba uri umufana wa Kiyovu uri umuyobozi wa Kiyovu ukifuza abafana ba Rayo muri ko baba aribo baba bayovu kandi ukifuza ko abafana bawe batekereza nk'aba Rayo cyangwa batekereza nk'aba APR ubwo ha umuntu ashyiraho akabazo abakora ibyiza ariko batangwa hingero ibyo ntiwavuga oya ubu se umuntu ntiyakwifuza uguti kuvuga amatoro nk'ubuyobozi oya ifite ubushobozi nk'ubwa APR niba mu Rwanda abafana ba APR aribo babikitegererezo mu bijyanye no gukora bakorera ikipe yabo ukifuza ko baza mu ikipe yawe kugira ngo bakore aravuze imitekerereze ntago ari ibikorwa oya umfasha imitekerereze se ntijyana n'ibikorwa ariko sha none se niba utekereza ntukore ntacyo nubundi ntacyo wabo nange gukoresha termika kaye niba utekereza ntukore ibitekerezo bikakugu ariko se turabimenyereye ari ubwambe turabimenyereye ibyo byo reka noneho mbikoreshe ku muri mucuti wanjye Frem Efure niba utekereza ntukore ntacyo waba umaze ariko banze message ya Sadate uri kusa nk'arayigoragoza yaranditse ngo umuntu yaramubwiye ngo niyo mpamvu abafana ba APR ubona bamushyigikiye ku byo yakoze bose nawe aravuga ngo n'ibindi bikomeza kuri iyo message y'uwo muntu nawe aravuga ngo nuko aribo bareba kure nange iyo ngira amahirwe nkayobora Rayo ifite abafana bafite ibitekerezo by'aba APR byari kuba amahwi reka tuze mu kabari ahubwo abareyo bajwemo Sadate avuga ati nkayobora abafana bafite ibitekerezo nk'ibya bafana ba APR abantu bafite ibitekerezo byo kutajya ku kibuga ku ikipe imaze gutwara ibikombe 20 ubwo nanone niba ashaka se mumfasha gusesengura mu bimwe ariko hari abantu banditse bati yaza kuyobora uwitwa ngo niba engineering yaza kuyobora abafana baceceka nk'aba APR abakiri umuyobozi wasanga ari cyo yashakaga kuvuga ko aba Rayo ubwabo abafana be aribo bamwikuriyeho kuba bamukuyeho se bitewe n'uko APR yo baraceceka kandi ikipe igatwara ibikombe abayo rero ntibaceceka kuko ikipe ibitatwaye ibyo bikombe cyangwa se itagize umusaruro mwiza ako niyo yo APR itabitwaye baraceceka
shabaravuka ahubwo wenda bakari ba yeye uzabibaze ku ngoma ya barumuna baririmbye Jimmy Mulisa general arahaguruka aragenda aravuga ati mucaceka aracaceka bacecetse ku munwa ariko buriya ku mutima ntugire ngo baba bacecetse none se ziratiko nange nakubajije kuki bataje ku kibuga aperi kina na Bugesera kugeraho aperi itira abafana bacu yuvunga baze kwivugiriza yarabateze cyane abayobo bijyanye umenya ba Green Brigade ari abafana bakoza ikipe gutwara ibikombe kuki abantu bayo batayishaka wayigiraho wayigiraho ko tubona abantu bayo bahitaye kandi twari ibikombe wayigiraho ikipe nziza ari kwabwira tujye impaka nti aperi irakina ntihaze nk'abantu 2000 ku mukino akinyemo na za Bugesera cyangwa na Muhanga muterekata moteza nk'ibihumbi 10 nebo ngo ni mu gihe cya covid ariko itemerera abantu kwinjira kuvuga ibi mu buryo busanzwe niba cyo vikini kababona aperi gakicyo cyo yashakaga kuvuga cyose temporte kuri derby uri umufana wa Simba uri umuyobozi wa Simba ukavuga uti ndashaka ko abafana ba Simba batekereza nk'abayanga wararugiye rwose cyakoza keretse uri nka wa wundi icyo Zagat yashaka kuvuga cyose wa wundi waryaga habiri ninde muri Simba na Yanga wa wundi wavuye muri Simba Hajimanara ana nabwo waryaga habiri hamwe oya nyine keretse koze nkawe yabaye muri Yanga ajya muri Simba agaruka muri Yanga wenda kazasubira muri Simba sakavuga ati yarane nagiye guha keretse rero nawe niba wenda yaba ari umuyobozi wo guhaha reka mbyite gutyo ariko kuvuga ngo akunda Rayon Sport nta muntu aya ebe ugizaje manara ubu butumwa turarigarukaho turareba n'umuntu bavugaho rumwe tubyemera ntabwo abantu bavugaho rumwe mu Rwanda twese twemeranya ko ariko kuri derby wo waburiye wese abantu bose ahubwo bibaza kuko abantu bose bibaza imitekerereze y'abafana bape ahubwo bikabacanga uti gute impamvu bayibazaho nuko itwara ibikombe ihore serukira u Rwanda nta kintu ibuze ariko ntibibuze ko abafana bayo bataza ku kibuga ari benshi kuyishyigikira abo bafana rero nkibaza ahubwo ufite benshi baza kumushyigikira impamvu yifuza abataza kumushyigikira ku kibuga kandi hari abaza ku kibuga ariko nkibaza cyane basanga batekereza ko bagomba kuyishyigikira nubwo iri mu bibazo ntabwo ari muvuga imigenzereze burya imitekerereze imitekerereze nangi yongera amahirwe nkayobora reyifite abafana bafite ibitekerezo imitekerereze ibitekerezo yavuze by'aba ape byari kubamaho imitekerereze ijyana n'imigenzereze ahubwo ubwo ape rimo akazi none se imitekerereze ahubwo se urumva atari kugashaka imitekerereze ijyana n'imigenzereze fure byanze kunze iyo utekereje nibyo nakuvuga ngo iyo utekereje ntukore nta kuntu watekereza ibintu ntubikore ngo uvuge ngo byo bitekerezo byawe nyine bwo biba bidahari bigahera mu mutima icyo abafana ba peri batekereje nuko utaza kugaruka kandi koko ntibaza.